Yes, to high kaze kuri the choice live rero nk'ibisanzwe ni babu Rwanda nizeriye ko mumeze neza nange meze neza banyarwanda twaribohoye naribohoye nawe waribohoye aho uri mu mutima wumve yuko twibohoye turi kuri stade amahoro iherutse gufungurwa ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi nyananya kubaho president wa Republika Paul Kagame ari kumwe na president wa CAF byari ibirori bishimishije bitangaje ndetse habaye n'umukino wahuje APR FC ndetse na Police FC amakipe abiri y'abashinzwe umutekano aho byaje kurangira APR itsinze igitego kimwe ku busa bwa Police FC uyu munsi rero ku itariki enye turi hano kuri Stade Amahoro none aho twaje mu birori byo kwibohora ku munsi cyangwa ku nshuro ya 30 u Rwanda rwibohoye abanyarwanda twibohoye muri rusange iyo tuvuze kwibohora n'ukumva yuko ari ukwibohora gutyo gusa tuba tugomba no kwibohora mu bintu bigiye bitandukanye ukibohora ingo yo gutanga serivisi nabi ukibohora gukora ibyaha bigiye bitandukanye biguhuza n'amategeko ukibohora ubukene ukibohora byinshi bigiye bitandukanye twebwe abizera none tunavuga yuko tugomba kwibohora tukageza mu busambanyi tukagera mu byaha byose bitandukanya n'uwiteka guess what ku itariki 30 dutegereje akarasisi kagiye kubera hano k'ingabo z'u Rwanda twabirukaga kuri muri 2019 ingabo z'u Rwanda zikorera akarasisi hano tugiye kukareba turagakurikirana the choice live tuba duhari kugira ngo tubereke ibintu byose uko bimeze ikimwe kutsindi abanyarwanda twaribohoye tugiye kureba mu kanya karasisi k'ingabo z'igihugu ziturinda umutekano igihugu cyacu gifite umutekano mu ngeri zose tujye turabishimira leta ndetse n'imana muri rusange kubera yuko mu Rwanda uragenda isaha iyo yose mu Rwanda uragenda ufite telefone mu ntoki ntawe uyikwambura naho biba n'ubundi ni ibintu biba bibiri aho ngaho utavuga utageranye no mu bindi bihugu bigiye bitandukanye abanyarwanda amahoro nta kintu twayanganye niyo mpamvu rero tuza kureba akarasisi k'ingabo z'u Rwanda umukuru w'igihugu president Paul Kagame araza kuba ari hano n'abandi banyacubahiro bagiye batandukanye twe the choice live turi hano kugira ngo tubereke ibintu byose uko bigenda abahanzi batandukanye barimo Butera Knowless barimo King James ababyinnyi n'abandi bagiye batandukanye ndetse n'itorero ry'igihugu baraza kuba bari hano baserutse kugira ngo dufatanye kwibohora mugomba gutandukanya kwibohora ndetse n'ubwigenge buriya ku itariki ya mbere yari umunsi w'ubwigenge u Rwanda rwabonye ubwigenge ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi mu mwaka w'1962 na kabiri ndetse n'abarundi abaturanyi nibwo babubonye ariko uyu munsi turi ku itariki enye z'ukwezi kwa karindwi aho turi kuri Liberation Day umunsi wo kwibohora twibohoje naribohoye nawe wibohore reka tubikore ntujye kuri screen yawe byose uraza kubibonera kuri The Choice Live wankurikira ku mbuga nkoranyambaga zanjye Babu Rwanda hanyuma tukajya tubana umunsi ku munsi God bless you let's do this The Choice Live
Thank you.
inshingano z'ubuyobozi nyuma yaho nawe yerekeze mu mwanya ateganyije.
karasisi uko gateguye kabiri imyanya yako gahunda zikurikira zigiye gukomeza. The Choice Live.